Nabonye nawe gutoragura ari azabu. Kwanza bagiye he? So benshi kubera baje bikanga polisi. Abenshi ariko baramotari. Baramotari ko bo bahise bagenda kubera kwikanga polisi. Nge mu nkuru numvishe ngo bavanga umuzungu yarazitaye. Gusa nabyumvaga mu bandi ariko babivuga. Wenda ntaba kihamya afite ko sinigeze mubona wenda ari kuzita icyo gihe. Ariko abandi batoye kabisa. Nanjye arako nabonye kamwe kureri ya zahabu. Ariko wenda mu kuba abantu dushidikanya nta muntu wapimishije ijisho. Umuntu yajyana nk'ahantu bazipima akareba niba yaba ariyo. Yes, kwa nimo kulichana BigTown TV mwiriweho. Ndacheka kwa mwameze neza chane kandi mukamu rimo kulichana BigTown TV akakanya. Eje gitondo twazindukiye hano muri iki gishanga ngira ngo murimo kwabona ahantu bita mu Kanogo. Ibyo arimo kubera hano mu kanya gato ya mu minota nk'inga hishize ni ibintu bidasanzwe mu Rwanda ngo twumvishe ngo abantu bari benshi cyane muri iki gishanga ngo barimo gutoragura amazahabu. Abandi bakavuga ngo ntago ari zahabu z'ukuri, abandi bakavuga ngo ni zahabu. Nawe gerageje kubaza ese ibi bintu bimeze gute? Uyu musore mubona hano ku ruhande egera hano hafi yabibonye kuva ku itangiriro yatubwira uko byari bimeze, wabanza ukatwibwira. Jewe busanzwe ndi umotari, naturutse mu muhanda uva muri Opo yo mu Kanogo, ngeza mbona abantu ni benshi. Ubundi je nitwa Bihoki Force Dodie. Mageze mbonye abantu ari benshi, nanjye naje ngo ndebe ibyari byo ubona bunamye nk'abatora nk'abicimegere murabizi. Ubwo kuhegera bamwe nangira kumva ngo nanjye natoye ngo uje kugura, bamwe baza bambwira ngo nze nje kugura ngo nabegere ntese nguri iki n'iki nje kugura ni zahabu. Banyereka nkabona n'utuntu duto duto tumeze nk'amasaka dusa nk'umuhondo nyine, abwa ntese ndababwiye ko ari zahabu. Naho ubwo uri mu mandazi abantu baraje bagurishije mama miliyoni ngo guhereje ubundi umuzungu yaraje arabimena turagura tukajya dutoragura abakire bakaza bakatugurira. Nanjye ntega amaso ndareba nkabona abantu barabunamyemo batoragura ibyatsi bapfuraguye, ubwo niko kubahamagara ngo muze namwe mwirebere. Ubwo nuko byari byifashe muri make. Ese nk'umuntu wabikurikiranye hafi ni zahabu z'ukuri cyangwa ntabwo ari zahabu? Ntabwo nahita nkonfirima ko ari zo z'ukuri, gusa nyine ibintu byatoragurwaga gutyo kandi atari ako kanya hari agaciro byari bifite. Harimo abavugaga ngo ni zahabu, abandi ngo ni bronze, harimo n'abari bagurishije bafite amafaranga y'ibyo bagurishijemo bakagaruka bagurira n'abatoraguye. Sinahita nkonfirima ko ari zahabu, gusa nyine hari uburyo bimeze, ari gusa batoragura bo bavuga ko ari zahabu batoraguraga. Nk'umuntu wabibonye ako kanya nyine bazitoraguraga hehe? Urabona ni muri iki gisambu cyano hakurya, wenda yatungayo kamera akareba ibyatsi bapfuraguje intoki haragaragara neza. Dusobanurire ukuntu barimo kuzitoragura. Urabona uragaragara ko ari nk'ibyatsi wenda ubona batayemo byumye, ariko biriya si ibyatsi batayemo, si umuhoro babikatishije, ni intoki bapfuragurishaga bashakamo utuntu. Kurabona mu gisambu utuntu tungana n'amasaka tuhari duto cyane, ubwo bashakishagamo batoraguramo, gasanga harimo ujuje ikiganza, abandi bakakubwira ko harimo atoyemo n'ikiro akagurisha. Nta muntu twabona uri hafi ufite izo zahabu? Urabona hari abantu bari hano hirya, umuntu yabegera, harimo abari bakibifite bakabaza kumva, akaba banatwereka tukareba. Ese wowe nk'umuntu wabonye n'izo zahabu wazibonye, wabonye ari zahabu z'ukuri? Je ku maso yanjye ntabwo nayo. Salama papa. Nawe wabonye iki gikorwa cyo gutoragura izahabu? Ya nanjye nakibonyeho. Nabonye nawe gutoragura ari azahabu. Kwanza bagiye he? So benshi kubera baje bikanga polisi. Abenshi ariko baramotari. Baramotari ko bo bahise bagenda kubera kwikanga polisi. Wowe wabibonye gute? So ukuntu nabibonye, nari ndi mu modoka ndi kugenda, noneho mbona abantu bari gutoragura mu muhanda, umushoferi niwe watubwiye ati ngo bariya ngo ni zahabu ngo umuzungu yataye. Umuzungu yazitaye gute? Nkuru wumvishe kuri abo bantu nyine ngo umuzungu yazitaye? Nge mu nkuru numvishe ngo bavanga umuzungu yarazitaye.
gusa no byumvaga mu bandi ariko babivuga inanye nkatwarira uko nguko wenda ntaba kihamya afite ko sinigeze mubona wenda ari kuzita icyo gihe ariko abandi batoye kabisa nanjye arako nabonye kamwe katwereke bose turebe nimbari zahabu yukuri cyangwa ni ibintu byo kubeshya ngaka kamwe kamera igira hafi mu byukuri gafite kureri ya zahabu ese ni zahabu yukuri kureri ya zahabu ariko wenda mu kuba abantu dushidikanya na muntu wapimishije ijisho umuntu yajyana nk'ahantu bazipima akareba niba yaba ariyo inyuma nawe yo gutoragura kamwe kawe gahunda ufite ni nge gahunda mfite nuko nagenda aho bapima ngapimisha nasanga ariyo abona ko nibyo koko ibyo bavugaga ariko wenda cyashidikanya mwazi toragura gahehe izi zaha nukuvuga hari ahantu hari ibintu by'ibyatsi byinshi ariko zagiye zijyamo hasi nukugenda basasanura ibyatsi paka bakagera hasi kwitaka niho karaba kamwe karyamya kandi gutyo so ubu ngubu ugiye gupimisha nusanga ari zahabu biragenda so ngiye gupimisha nisanga ari zahabu nakoresha mikintu cyangwa se nkagurisha nkareba ko na ari byo koko so polisi yaje abantu bose bahita bahunga kuko ni nk'ahari ambotiyaje yari igiye kuba kubera n'abantu mu nzira imodoka zahagararaga zikareba ese umuntu wa mbere na mbere wamenye ko hari zahabu cyangwa utwo tuntu mwatoraguye nimba ari zahabu cyangwa atari zo ntabwo turabimenya umuntu wa mbere na mbere wabimenye ninde ho je kuno nash mboga ni inshuro ya gatatu ariko ubu ni nje ku nshuro ya gatatu ni ngo nyikiyagera nayo ndacyari kumva abantu ariko bahwibisa ngo ni umuntu w'umuzungu wazitaye sinzi ngo ni umuzungu wazitaye ariko nagurishyo ko ari umuzungu wazitaye ntabwo nabyemeze kwa ko si papa salama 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 na ufite zahabu oya ngewe ako nafashe ejo ako nabonye ejo narakajyanye mu mujyi njya kugapimisha kuri bijuteri ejo nawe waraje gutoragura izahabu oya ntabwo nanyuze hano ngatora ntabwo naje gutoragura njye ntabwo nani nanabizi nta nubwo ari ejo gusa ejo bundi narahanyuze ku wa mbere ngiye mu kazi nyine kanjye mu mujyi ku isoko ntuye mu gashyekero ngenda n'amaguru rero genyura hano hanyuma nageze hano ku wa mbere nageze hano noneho mbona ribu nyine abantu barayibonye baranyanyagira barirukanka ribu yahise itambika akantu akantu k'akagozi hanyuma bashyira baratora ribu ni iparika imodoka batora mu gicupa barangije gutora bujuje icupa kuko bashyizeho abakozi nyine ngo barabatorera batatu barangije bujuje igicupa bahise bagenda abantu bakimara kugenda abantu bahise baza nabo baratoye bukeye bwaho none barazindutse baratora niko nabyumvise ariko njyewe urumva ngiye mba nakomeje mpanyura ngenda njya ku kazi bukeye bwaho ku wa kabiri ndahanyura mpageze ngiyewe nahahuriraniye mu masaha 2:30 nahahuriraniye n'imodoka nahahuriraniye n'imodoka ya ribu imwe ifite itara hejuru imeze nka mbirasi bahise noneho abamotari bari buzuye baparitse hano bujuje ngewe nani ndimo nambukiranya umuhanda noneho abamotari bahita bavuza amahoni cyane bavuza induru bakomera bavamo urumva nabo bari bashagaye nyine muri ibi byatsi banyanyagiye bahita bambukira bahita bagenda bacika abamotari noneho umuntu wa ribu uvuye mu modoka agerageza no kugira ngo agire uwo atera umugeri w'umumotari wari umugeze imbere ariko umumotari ahita amucika hanyuma yahise aziri ku mugozi gutya bose urumva bahise bagenda hanyuma igihe mpita nanjye nkomeza gutya ndagenda nikomereza mu kazi ejo kuko ariyo nzira yanjye ejo bukeye bwaho none ndongera ndahanyura mpanyuze none mbona abantu none bariho barahari bashagaye rwose barimo baratoragura mpita nanjye ngira amatsiko abantu ibintu batoye iminsi itatu ni ibintu ki byatumye ese ejo ribu ibintu yaje igatinyuka gusiga hano izi ko ari ibintu bifite agaciro ibi bintu ni ibintu ki ngira amatsiko nanjye kugira ngo menye ibyo bintu hari umudamu rero bari bamaze gutora wari wahunze yirutse
ahagaze hano nahise mubwira nti wazanye nkarebo n'uvuga ampaye kamwe nkagenda nkajya kupimishiriza ko we tuziranye uri mu gakekero hanyuma ninsanga gafite agaciro wowe ndahita nguhamagara umwe nimero ndahita nguhamagara ubutwe tuntu ntudupfusha ubusa yarakumpaye kamwe ndagenda ngeze mu mugi nagiye gupimisha kamwe ano ngahereje niwe umudamu yarancha amazi nyine ndakamwereka ndabwira narinje gupimisha aka kantu ntabwo namubwiye zahabu nje gupimisha aka kantu arambwira ngo ngwa aka kantu ngo ni bronze ngo genda ngo nureba nabehubwo ngo abafite byose ngo barabafunga ubwo ntoke bigaragaye ko ari benshi bari bamaze kugerayo ni benshi cyane bari badutoye benshi cyane ego ubwo numva mbwiye gutyo nundi agafata ndakajyana n'uwo ndagenda mbwira abantu dukorana ibaganiza barambwa toya ati wowe ntiwipfa kukajugunya ahubwo wowe gafate ugende urabona hariya kuri TDMIR hari abantu bacuruza batiri ku muhinde ugende ubabwire baguhe aside ugashyiremo hanyuma n'ugashyiramo ukabona karayonze karashize umenye ngo ni pirate ni ikigori gitujugunya ubu nuwo muntu utumubwira nyine yikuri ariko nusanga ari kata nubona kata yonze nabwo kandi ntumubwira yuko nta gaciro gafite wowe ahubwo uhita ugenda ugerageza uburyo wamugurira nimba wabonye afite nyinshi ugerageza uburyo wamugurira kuri makeya hanyuma uze nawe wiyungukire ubwo nagi yes niko yambwiye ndagenda ngezeyo koko ndamubwira umuntu bari abantu nyine baba bari mu bushinzwe gutema za batiri hari noneho ndamubwira nti akira mpimira aka kantu yakajugunye muri aside akajugunye muri aside mbona ntabwo kayonze mbona nta n'ikintu gahindutseho ndamubwira nti ko bambwiye ngo nikarangira karaba ari pirate none nka mbona nta n'ikintu gahindutseho aka ngaka iyi aside yawe ni nzima cyangwa iyo imaze umwanya hanze ifunguye iba yamaze gupfa ndamubwira ati rero ati iyi aside bari aside ati nasoma nkubwiye ngo kozamo intoki wazikozamo mbwira ntiwe ntabwo nazikozamo ati rero menya ko ari aside arambwira ati oke mbwira none atake ati noneho kampe wowe kansigire niba hari izindi wowe ufite kansigire njyewe ndashaka umukiriya nimara kumubona umpena nimero yawe ndahita nguhamagara hanyuma dushaka umuntu ukuntu tugurisha natwe turi ukuntu twabaho narakamusigiye koko ariko numva nakamusigiye ejo mu masaa tanu ntiyarayampamagaye na mu gitondo ntiyampamagaye kugeza izi saha ubwo bivuze ko nta gaciro ubwo yabibonanye yabibonye nta gaciro bifite yego so nawe uremeza ko atari zahabu cyewe ndemeza ko atari kuko iba zahabu ndahamya ntashidikanya ko na ribu yakabaye ibi byatsi yarabitwikishije sibyo se bakabitwika bigashya bikarangira noneho bakabasha kutubona neza nimba tunarimo cyane niko mbitekereza kabisa kuveje ubundi kugeza uyu munsi harari abantu babangana gutano benshi hari abantu bigendera ari abantu bigendera barakata bakaza bagatora abamotari cyane baraparika amamoto bakuzura n'abanyeshuri hano nyine urabona ni kuri iyi ni ikigo cya Perugunga iki ni ikigo cya Perugunga ese hano hantu hitwa gute hano ni kuri Perugunga ya iki gishanga iki ni kini iyi ni Perugunga yose kuko iki ni ikibuga cyayo ni mu Rugunga ya iki ni ikibuga cya Perugunga urakoze cyane papa salama bimeze gute nawe ufite amazahabu aya njye mfite moto ufite moto ibi bya zahabu bimeze gute kuri wewe ntabwo mbizi nanjye mageze nono wabyumvishe gute abyo mushavuga ko ngo ari za zahabu nanjye ari gusimbiza nimba ari zahabu ese ni zahabu z'ukuri kwe aya ni kanoni ntabwo ari zahabu umuzungu yarazitaye hano ni ukubyumva se hari uwamubonye se gusa umuzungu ninjije kurya aza guta zahabu ahubwo uyu nguyu yakurikiranye neza iyi sitori ese uyu muzungu bavuga ngo yaje akazi tanu nibyo uwo muzungu rero niwe nta zahabu mufite ninde uzifite azitwereke urashaka kuzireba shyira hano uwo muzungu rero izi ngizi nizo bavuga ko ari zahabu reka tubanze dupime kwanza
ntabwo wapfa kubimenya njyana shoboka ntabwo wamenya uyu nawe afite nyinshi uyu afite nyinshi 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 cyane papa wazi turaguye gute wazimpaye yaziguhaye nta n'ijana wamuhaye izi zahabu zose yaguhaye kubuntu ni wazimpaye ngo nimbonaho bagurisha nzimukoresheje maze muze kugabana ubona ko ari zahabu cyangwa ntabwo ari zo ntabwo ndamenya nimba ari zo cyangwa atari zo byana shoboka zibike birashoboka ntabwo wamenya wewe tubwire wabibonye gute ngiye nasanze abantu hari aparitse abamotari benshi hari n'abantu benshi mbona bari gutoragura nanjye ndahagarara ndareba ubwo umwe niwe ugiye aravuga ati nuramukubonye wo bazigurisha uzigurishe nzaba numva amakuru yazo yaratumereza yaziguye uyu munsi wagerageje kujya gushaka amabijuteri n'ahandi henshi kugira ngo ndabigerageze ariko ufite iyo gahunda nusanga ari zahabu z'ukuri biragenda gute ndabaza numve nisanga ari iby'ukuri ubwo nyine uzigura ndazimuha numva yampanye hano bambwiye ngo mu kanya gato hari abantu benshi cyane polisi niyo yatumye bahita bahunga byari bimeze gute nk'umuntu waje hakiriho abantu benshi cyane bahundaga hari mu byatsi benshi cyane bunanye abantu bose ubona bashishikaye bari gutoragura ngo umuzungu yarazitaye ni ukubyumva nyine gute nawe ni uko nk'uko wabyumvise nanjye ni uko nabyo uyu nguyu yakurikiranye isitori umuzungu yazitaye gute yazivanye hehe akaza kuzita gute izi zahabu urakoze cyane njyewe nkunda kumva buriya radiyo ijwi rya amerika saa 11:30 noneho rero njyewe kugira ngo ejo mfate umwanzuro wo kuvuga ngo ndashaka umuntu uri bukantize kamwe nkajyane mu mujyi kugapimisha ni uko mu gitondo nari numvise amakuru kuri ijwi rya amerika numva baravuze ngo hari umunyahongiriya wibwe amafaranga amayero ibihumbi 440 n'amadolari 330 n'amafaranga y'amanyarwanda 30,000,000 hanyuma yibwa n'ikiro cya boronze n'ikiro cya zahabu urumva yibwa n'ikiro cya zahabu ariko umunyamakuru ntiyasobanuye ngo ese iki kiro cya zahabu byagenze gute byarangiye gute byanzuwe gute nyine bavuze uburyo ngo bamujijishije bakamujyana abantu bamuhamagaje nyine bakamujisha bakamujyana muri hoteli bakamushyiraho iterabwoba nyine akabaha ibyo bintu byose byose hanyuma rero izo zahabu ngewe impamvu naketse ejo nanyuze hano nkahita mvuga nti reka aka kantu ngakeke ngira amatsiko yo kugira ngo nkazamukane no kongera gucaho nk'uko ejo naciyeho nuko nari numvise amakuru mu gitondo ntiwabona yenda abo bantu baragize abantu b'abajura baragize ubwoba bakaza bakazijugunya hano ariyo mpamvu ako kantu ngomba kugira amatsiko yo kugira ngo njye kugapimisha nuko byagenze rero ariko uko ariko kose zishobora kuba ari nyinshi cyane kuko kuva ejo bundi abantu barimo gutoragura ejo n'uyu umunyamakuru yaravuze ngo ku ijwi rya amerika ngo ni ikiro ngo bamwibye bamutwaye ngo ni ikiro cya zahabu ngo gifite agaciro k'ibihumbi 60 by'amadolari ngewe buriya nkurikira amakuru wansumbaza ati byagenze gute nkabi gusubiza icyo kiro cya zahabu bashobora ko baje bakazimenagura hano ariko ntabwo mpamya ko cyaba ari ikiro kuva ku wa mbere nimba umunyamakuru yaratoye agatora mbabarira ndibeye ntabwo ari umunyamakuru nimba umuntu wari umukozi wa ribu ku wa mbere yaraje agatora igicupa cyuzuye cya litiro n'igice y'amazi cyaka cyuzuza icyo gicupa ntabwo ari icupa urabyumva icyo gicupa ntabwo kirenze ikiro nyuma yabwo yamara kugenda abantu bandi bagatora bose bagatora ibirenze inusu n'ikiro bugacya ku wa kabiri abantu bagatora ibirenze inusu n'ikiro ejo bagatora bagatora ibirenze ikiro n'inusu njyewe nahise ngira gushidikanya muri njyewe noneho nkimara no kukajyana njyewe ejo umuntu nkajyanyeho kuri bijutera akambwira ngo ibi ngo ni bronze nyine njye nahise ncika intege ndavuga nti reka dutegereze tunareba ese nibyo kwere izi zahabu njyewe imagera nyuma bambwiye ngo umuzungu yaje afite indobo yuzuye hano hari undi urimo gupima nta zahabu zahabu urayizi
ntago ndayibona nuko ngo nanya nibimbonye unabonye urimo kugerageza gupima hari ukuntu uzi gupima isabu nge no bwa mbere mbibonye akira peti reka peti zifate gutya neza turebe zishire hano ku gatelefone twazireba neza kamera ngira ngo murimo kuzibona izi ngizi nizo wemo kutubye ko ari zahabu ariko byanashoboka nago wamenye nawamenye kuba kuwe yari aturebye kuwe hari ariko narebe naminduka oya ari mwimenduka imbere ari mu mweru imbere ni umweru birabengerana cyane ishyo ko ari zahabu ma byanashoboka ngo niki ibisigazwa byazo byazahabu ngo yarayipimishije ngo asanga mwongo imbere ngo baramubwira ngo harimo ngo bronze uyu ngo arimo kutubwiye ngo ni ibisigazwa bya zahabu nibyo nibyo kabisa ubizi gute hari aho nanjye nigeze kuyibona zimeze gutya nk'izi ngizi barimo gutoragura no kuvuga ngo rero bishobore kuba ari ibisigazwa bahajugunye kuko zahabu yo ntago ari zahabu kuko zahabu yo iva mu butaka hasi ahantu hegereye n'amazi ntago rero zahabu bayitoragura ku butaka gutya hejuru ku byatsi bishobora kuba ari ibitangaza byabaye ntago ari ibitangaza ahubwo bavuga yuko ari nk'umuntu batuburiye bamaze kumutuburira arangije nawe arabihajugunye ngo barimo kuvuga ngo zari nyinshi cyane ngo kuva ejo bundi barimo gutoragura byinshi byari byinshi ni umuntu babituburiye ngo ni umuzungu ndetse arangije araza ngo arabihajugunye umuzungu hari abantu bamubonye ntago mbese niko barimo kuvuga wigeze ubona izahabu nyazahabu izahabu nyazahabu nayibonyeho rimwe ariko ntago bimeze kuriya iba yenda gusa nka turiya tuntu ariko ntago bimeze kuri ninde ufite nyinshi amewe kamwe nanjye nje kwipimira njyewe ndahita njya kuri nuza abana mume kamwe yuriya yemeye kumereza kamwe kuko nizo gutoragura ndashaka nanjye kujya kwipimisha none ndava hano mpita njya kugapima abarimo gukurikirana BigTown TV nge ngo murimo kubona izi ngizi nizo barimo gutoragura hano muri iki gishanga ngo ni zahabu nanjye bamaye kamwe ndajya kwipimishiriza nidusanga ari zahabu amakuru ndabagezaho mu kanya tujye kurya inoti si byo se njya kugapima ngo wowe ugiye kwa kugiye kuyipima ibyiza waduha amakuru twasanga ariyo kabisa ntagiye n'abazi nabagumya kuzijugunya uko babonye kabisa iki gikorwa njye kugikora nonaha akangaka njye kugapimisha kandi na kamera zaza kubifata muraza kubimenya tu ya murakoze cyane turategereza na sangaye mu kanya gatoya mereza kamwe na nanjye ndadufite izi ngizi nizo za zahabu bamaye tubiri njye gupimisha nona kuri bijuteri shaka kunyongera kandi uti turahagije amakuru ndayabazanye mu kanya ndayishyiraho ushyire kuri ya cano turere tubibona kwa ejo bundi ngiye narageze nari ndimo ntwara abanyeshuri mbona umuzungu bari abazungu babiri hamwe n'umunyarwanda n'umunyarwanda n'umuri umushoferi bari muri turiya twatsi nkabona bafite telefone ari ukuntu bacana na telefone nkabona bagenda bapima bagatora utuntu nawe twari tuzi ibyo gutoragura nkabona baratoragura utuntu barashyira mu kantu kagamije agapapuro abamotari ngo ni udutike bari gutoragura twamye ibyo bari gutoragura twibere muri kurari twitwara abanyeshuri ubwo ni mu gitondo haje nkabona abantu bose abamotari barimo baratoragura ngo ni zahabu ntabwo zikombe bya bintu ni zahabu uyu muzungu wadutaye wowe waramubonye wenge nabonye abari kudutoragura abazungu narabonye bari kudutoragura bari bahari baparitse imodoka vigo bari kubitoragura bafata agatelefone bakagenda bapimisha bakarepimisha ubwo bakavuga ngo aho ziri telefone ubwo uri kuri mapo ubwo barazibona ahantu ziri nkabona baratoragura bashyira mu tuntu tw'udupapuro narabasizanye leta nibonera umunyeshuri leta nigendera ese ni zahabu z'ukuri zahabu sindayibona ariko ngiye nakweretse umuntu nahenda gafite kamwe
akabitanga nakeretse umuntu arambira arambira ngo abantu bose hano bafite amazahabu ngenda gafite nahagira nenda bose kange kugashaka none uwo mukobwa arambira ati na mutwe mugenda bose kano hagaki ngo ngo muzika ari zahabu ngahanga havamo masaro ngo havamo iki ngo akajyana imbere mu mugi ngo bagapima ku magaramo ngo bipima ku magaramo ngo se wagakwenda bati nayi na gatorwe hano ati ako nakazahabu urumva abakobwa bwo babiz ngo havamo maherena gwavamo imita ati bimwugo ngimba nuza bayigura 5000 aba bate karakanje byo ngiye nago vyamaza habo nago mbize eh nayibonye ubwo nuza gushira kuri cheno zayo ngende hita fungura YouTube ndahita mbimenye ubwo ndahita mbimenye kandi zaho cyateza okay urakoze cyane kuri mu kuri cheno BigTown TV bama izahabu no nize barimo kuvuga ngo ni zahabu ndagerageza kuzijyana ahantu bamaye dutatu ndagerageza kuzijyana ku mabijuteri tumenye nimba ari zahabu z'ukuri iki uramotari wari waguhakaniye yarari maze gura burarahirye urabona ko ari kugenda yereka abagenzi be hari benshi bazaga bakagura bakongera bakagurisha ubundi nuko wageze abapolisi babirukanye ubundi nawe ukihagera bari kwita ubona benshi bagushagaye nti boss uje kugura suje kugura babikwereka byinshi mu hari abantu bakomeje kuzigurisha hano barakomeje kuzigurisha bari bamaze kumenyera ko umuntu akihagera bamuzanira bakabagurira buriya nuko nyine wageze abapolisi babirukanye bagiye okay. Ariko nuko byari byifashe asante sana reka tugere ku kibuga nyacyo ahantu abantu barimo gutoragura izi zahabu ni hano ni hehe ni hano gutya muri ibi byatsi urabona bipfuraguye wabona ukagira ngo hari ni byatsi byumye bahamenye cyangwa bahahiye ariko babipfuraguraga nino kibashakamo nyine urabibona hano nawe gutya hose okay abarimo kwica na BigTown TV iki nico kivuga abantu bari buzu mu byukuri murimo no kubona ibyatsi kuno bimeze hano niho barimo gutoragura ngo ni izahabu bamaye dutatu turagenda dupime turebe nidusanga arizo amakuru turababwira ariko ngenda cyeka ko biragoye sinzi izahabu sinigeze ncyukuri izahabu cyangwa kugurisha izahabu usibye kwambara udushenit n'ama twazahabu n'ama silver ariko nkizi ngizi n'ubwa mbere I don't know tujye gukora research ndabamenyesha mukanya kuri BigTown TV so stay there and this is BigTown TV for real.